Ndabasuje mwese mudahwema kubana natwe. Aka kanya tugiye kugaruka ku bijyanye n'ubworozi bwa rumwe mu rusobe rw'ibinyabuzima. Turagaruka ku bworozi bw'inkanga abantu benshi tuzi ko ari iz'agasozi. Ese koko birashoboka kuzororera mu ngo? Ni akahe kamaro kazo? Ntimucikwe, muri kumwe nanjye Manzi Claude. Uwitwa Murwanashyaka Charles atuye mu karere ka Ruhango, ni umworozi ukunze kwibanda ku biguruka. Avuga ko ubworozi bw'inkanga yabutangiye yizeye ko buzamuha umusaruro kuko zitagora kandi zikaba zinafite isoko, kuko hari benshi batangiye kuzimubaza. Inkanga ni ubwoko bw'ibiguruka bujya gusa n'inkware, bukarangwa n'urusaku rwinshi, bavard cyangwa se talkative. Murwanashyaka Charles yahisemo kororera inkanga kuko ngo zo zitarushya mu kuzorora. Nk'umuntu wize, amakuru kuri ubu bworozi ayakura kuri interineti. Imishwi ya Guinea fowl cyangwa se inkanga ntirushya, ariko ngo nayo isaba umworozi kuyitaho byihariye. Bisaba ngo uyishyushye, wishakire ibiryo byiza byitwa gardus. Iyo gardus rero, umushwi wayibonye wose urakura. Inkanga rero, iyo wayiboneye gardus, ukayishyushya, ukayiha ibyatsi, ukayiha amazi meza, irakura. Inkambuye yari Inkanga imaze amezi yorora 3 dendo, ngo ishobora kugura amafaranga aza guhitamo 8000, mu gihe ikuze inagera ku 30,000. Kuri ubu Murwanashyaka yoroye inkanga zigera ku 120. Avuga ko ari umushinga ateganya kwagura akagera ku 1000, kubera ko yamaze kubona ko isoko rihari. Ku bijyanye n'amafaranga, wenda mpereye ku magi, igi ryayo rimwe, nkanjye njya kubitangira, igi nariguraga 600 rimwe. Ubu rero, uretse ko njye amagi ntayatanga, ariko abenshi baba bayashaka kuri 500, ariko kuko ntibyinjiramo abana, sinyatanga, ahubwo nanjye ndayaturaga kugira ngo mbashe kuzibona zihagije. Hanyuma ku bijyanye n'amafaranga, inkanga iyo igize amezi 3 usanga igura nk'8000, 10,000. Ugasanga noneho inkanga nkuru itera, igiye kureba no ku isoko, inkanga itera uyigura hagati y'25,000 na 30,000. Urumva rero harimo amafaranga. Hanyuma tugana ku musozo, mumaze kubona ko urusobe rw'ibinyabuzima, yaba urwo mu gisambu ndetse no mu ngo, rufitiye akamaro abantu benshi. Ndabashimiye mwese babanye natwe, naho ubutaha. Njye nitwa Manzi Claude.